kubera ko Satani yazanywe no kwiba no kwica no kurimbura. Kristo wenyine niwe waje kugira ngo intama ze zibone ubugingo ndetse zibone bwinshi, zibone kugendererwa, zibone guhindurirwa ibihe, amaso yabera abashe guheza, kubera yuko niwe mucyo wenyine ubasha kumurika muri isi yuzuye umwijima, amaso yawe akabona ibyo abantu batabona, umutima wawe ukakira ibyo abantu batumva. Rero nagira ngo nkutere inyota, ngushishikariza, nkubwira ngo mugeni wa Kristo, komeza kwitegura, irimbishe cyane, shakira umwami wawe igihe, ongera usubiremo neza, wongere gukenyera umujisho wawe, wongere gusuzuma umwambaro wawe, kubera ko ibyanduza biragwiriye mu isi, igomwa riragwiriye, ububi buragwiriye, ibitagenda neza byose byahanuwe birasohoye. Ntago byoroheye umukristo kuba ari uwera, ariko dushobozwa na Kristo uduha imbaraga. Kandi ijambo ry'Imana riravuga ngo ikimenyetso cyanditsweho, Uwiteka Imana yanditse urufatiro ashyiraho ikimenyetso ngo cyanditseho ngo Uwiteka azabe. Haleluya. Nagira ngo ntiwisushanye n'abantu bose, kubera ko uri umwana w'Imana isumba byose. Uwiteka arakuzi mu gahinda, Uwiteka arakuzi waburaye, Uwiteka arakuzi wambaye ubusa, Uwiteka arakuzi wirukanywe ku kazi, Uwiteka arakuzi ushomereye, Uwiteka arakuzi urwaye indwara iri koronike, Uwiteka arakuzi kandi n'umukiza wawe. Nagira ngo wiringire ibyo, hanyuma imbaraga yisumba byose iraguhembura kugirire neza. Bahaye ikaze bene data, ndabaramutsa n'urukumbuzi rwinshi mu izina ryera rya Yesu. Imana ibahe umugisha. Ndabakira muri uyu mwanya wo kumva ijambo ry'Imana. Jyewe mwumva kuri mikro nitwa Odesi Mutoni, ndi umushumba. Imana ibahe umugisha. Dukomeza kumva kugubwa neza guturuka ku Mana. Ndizera yuko abantu bakomeje gukurikira radio Umucyo guhera mu gitondo, bakomeje kuva mu bwiza bajya mu bundi bwiza, kubera ko ijambo ry'Imana ni ubuzima, ijambo ry'Imana ni imibereho. Rero ndatangira nsubizamo intege n'imbaraga umuntu wese wicaye mu rugo, mu by'ukuri ushobora kuba wumva ucitse intege, wihebye, utabona ibyiringiro, kubera yuko ntabwo abantu bakibasha guteranira hamwe ngo bumve ijambo ry'Imana bari kumwe. Ariko uko biri kose, nagira ngo nkubwire ngo Yesu aracyakora, kandi arakora ibikomeye, kandi ntabwo yahindutse, kandi ibihe ntibiteganya kumuhindura, kuko ni umwami w'iminsi n'ibihe. Rero nkubwire ngo mu by'ukuri no muri ibyo bihe nabyo, no muri iyi mibereho nayo, ukomeze gushikamisha umutima wawe ku Uwiteka, ukomeze kumva uguwe neza aho uri hose, mu byo urimo byose umwami Imana aragukunda kandi akwitayeho. Imana iguhe umugisha. Nagira ngo mbasabe dusenge kugira ngo twumve ijambo ry'Imana. Data mu izina ryera rya Yesu Kristo ngo haye icyubahiro, nanone ndagushimira iyi saha y'umugisha ugiye kuba uvugana n'ubwoko bwawe. Ndakuraritse Mwuka Wera kugira ngo nanone umanukire muri jye, mbe umuzindaro, mbe nk'icyuma kirangurura wowe uvuganye n'imitima y'ubwoko bwawe. Gushaka kuvuye ku ntebe yera y'umwami w'abami niko nakiriye, niko mpaye ikaze kugira ngo ubwoko bwawe bubone urwuri rukwiriye, bubone amazi y'ubugingo abasha kuruhembura mu gihe nk'iki, kubw'ubwami bwawe bwera. Data urakoze mu izina ryera rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Mfite ijambo tugiye kuganiraho uyu munsi. Umutwe w'ijambo uravuga ngo umugambi wazanye Yesu Kristo ntabwo wahindutse. Mu by'ukuri ibihe bijya bihinduka, umuntu nawe agahinduka, n'imitekerereze igahinduka, ahara ugatekereza yuko n'umwami w'abami, umwami w'ibihe, umwami usumba abami bose, wicaye ku ntebe isumba izindi zose, ubwami bwe budahanguka, aharaho nawe azageza igihe akisubiraho agahindura imyumvire, cyangwa se wenda yanimutse, kuko ahari wajya gusabana nawe muhuriye mu rusengero, korari yaririmba ugafashwa, abaramya baramya ukagubwa neza, haza umwanya wo guhimbazwa uzimana, ukumva nanone wongeye kwagukirwa cyane. Ariko nubwo ibyo ngibyo bisa n'ibyegamye gato, nagira ngo nkubwire ngo Kristo ntabwo yahindutse, kandi umugambi wamuzanye ku isi ntabwo wigeze uhinduka, nta nubwo uzanyeganyezwa. Rero Imana iguhe umugisha. Uyu mutwe w'iri jambo urashaka kuvuga ko udakwiriye kunyeganyega mu mugambi wawe wo gutumbira Uwiteka Imana, udakwiriye kugamburuzwa n'ibihe ngo utangire kumva hari ibindi bintu ushakisha ku ruhande.
oya, kubera yuko umucunguzi w'abantu ni muzima, kandi yapfuye rimwe gusa anesha urupfu n'ikuzimu, yicaye iburyo bwa Data atwingingira, atunihira, adusengera, yifuza yuko tugera ku kigero gikwiriye cy'umugeni azaza gucyura mukuye mu isi. Rero ntabwo yagamburiye, ntabwo yabiretse, ntabwo yabiteye umugongo, ntabwo byamuruhije ngo abivemo, ntabwo ibyawe bishobora kumubera byinshi ngo yumve ko yimutse cyangwa se ahinduye gahunda. Uko yarari niko ari kandi niko azahora. Imana iguhe umugisha. Uyu munsi turaganira ku ngingo zigera kuri eshatu zazanye Yesu Kristo mu isi. Icya mbere cyamuzanye, yaje kugira ngo intama z'Imana, ubwoko bw'Uwiteka, bwe gucirwaho urubanza, kubera ko umuntu wese wari uriho ku isi n'abari buzabeho, natwe turiho iki gihe, yari yarokamwe n'icyaha cya Adamu wa mbere. Buri muntu wese yavukanaga icyaha, yavukanaga urubanza rumuriho rwo kuzacirwaho iteka. Hanyuma ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane, bituma itanga Yesu Kristo utariho icyaha, utariho umugayo, utariho inenge, kugira ngo aze yikorere ibyaha byacu byose, tubashe gukizwa nawe, tubashe kubona umurage w'ubugingo buhoraho binyuze muri we kubw'imbabazi z'Imana. Niko ijambo ry'Imana ritubwira muri Yohani bice bitatu umurongo wa 16, tuhasome ntabivuga nabi kugeza ku wa 17. Haravuga ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane, byatumye itanga umwana wayo w'ikinege, kugira ngo umwizera wese atarimbuka, ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Kuko Imana itatumye umwana wayo mu isi gucira abari mu isi ho iteka, ahubwo yabikoreye kugira ngo bari mu isi bakizwe nawe. Umurongo wa 18, umwizera ntacirwaho iteka, utamwizera amaze kuricirwaho, kuko utizera izina ry'umwana w'Imana w'ikinege. Yesu nahimbazwe cyane. Aha ngaha Imana ngo yaragambiriye iraro risanga kubw'urukundo ikunda abantu bari mu isi, kubw'imbabazi ibagirira iteka cyangwa se tugirira iteka, isanga bitadukwiriye yuko kuri Adamu twakomotseho twese icyaha cye kibasha kuturimbura ngo itandukane burundu n'umwana w'umuntu, hanyuma ngo itanga umwana wayo w'ikinege ikunda, kugira ngo umwizera wese atazarimbuka, ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Ntibyarekeraho ngaho, iravuga ngo ahubwo ngo uwamwizeye yamaze gutsindishirizwa, ntabwo agicirwaho iteka, ntabwo agitegerejwe n'umuriro wo kurimbuka, ngo ariko utamwizera bo ryamaze kumucirwaho. Yesu nahimbazwe cyane. Amina, haleluya. Muri iki gitondo rero turi buganire ku ngingo eshatu. Iya mbere nuko Kristo umugambi wamuzanye mu isi ari ukugira ngo aronke ubugingo bw'umwana w'umuntu, abashe kuburokora, abashe kubucungurira Imana, kugira ngo Satani ye kuguma kwigamba hejuru y'umwana w'umuntu ngo kugeza igihe amuciraho iteka. Oya, ahubwo uwamaze kwizera Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwe yamaze gutsindishirizwa, niko ijambo ry'Imana ritubwira. Ndetse Yohani igice cya mbere umurongo wa 12 ho havuga aheruye yuko ngo icyakora bamwizeye bose bakizera izina rye yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana. Imana ihimbazwe cyane. Bamaze kuba gutangarizwa cyangwa se bamaze guhabwa ikibahesha uburenganzira, bamaze guhabwa urwandiko rw'ijuru rubahesha kuba abana b'Imana. Ntabwo ukiri umwana w'abega, ntabwo ukiri umwana w'abacyaba, ntabwo ukiri umwana w'abasita, uri umwana w'Imana isumba byose, kubw'amaraso ya Yesu Kristo yamenetse Igorogota ku musaraba. Niyo ngingo ya mbere yamuzanye, kugira ngo abashe kugarura ubumana mu bantu, abashe kongera kuzura no kuzahura umuntu wari waratakaye azize icyaha cya Adamu, agomba gucirwaho iteka rya burundu. Kristo arabambwa, aratukwa, arakubitwa, amererwa nabi, kugira ngo abashe kumucungurira Imana, amugarure mu bumuntu muzima bw'ubumana, amugarurire gakondo ye, amugarurire ikimuranga cyangwa se identity ye y'ubumana binyuze muri Kristo Yesu. Haleluya. Iyo niyo ngingo ya mbere yazanye Yesu Kristo. Nagira ngo rero mvuga n'umuntu muri iki gihe, bitewe n'uyu muyaga wa serwakiraho muri iyi minsi y'imperuka, bitewe n'iri shuheri rikabije kuba ryinshi rihuha amaso y'abakristo ntibabashe kureba ngo bahamye, aharaho n'ubushomeri, aharaho n'inzara, aharaho n'ibi bihe byo kudateranira hamwe ngo ubashe kumva ijambo ry'Imana rigutyaza buri kanya, aharaho n'urukundo rwagushizemo kubera
kubera yuko mu by'ukuri muri iyi minsi no gukundana nabyo biragoye keretse abamaze kwakira Imana by'ukuri kuko Imana ari urukundo nta kibasha kuyigukuramo iri muri wowe waramaze guhana nayo no gukomatana nayo icyo gihe birashoboka ariko hari benshi bamaze gutenebuka Nagira ngo mvugane n'umuntu wari we wese wumva imibereho yawe imaze kubiha wumva umugambi wa Kristo utakiza uwari wo wumva hari imigezi yamaze gukama muri wowe wumva hari gutoha kwamaze kugushiramo wumva wamaze gufata ibintu byose nkuvuga uti ndi ku munota wanyu igishaka kibe nagira ngo nkubwire ngo Kristo yaraje kugira ngo intamaze zibone ubugingo kandi zibone bwinshi ndetse yaje kugira ngo uwari ugiye kurimbuka uwagombaga kurimburwa amaze gucirwaho urubanza abone ubugingo kandi ntabone bukeya ahubwo abone bwinshi ntabwo araho byagarukiye ahubwo ngo yamaze no guhabwa uburenganzira icyangombwa gifatika kijuru giteyeho kashi y'Imana cyitwa kuba umwana w'Imana isumba byose amina haleluya usubiremo intege nshya usubiremo imbaraga nshya wongere gusubukura urugendo rwawe wongere kumva ko umwami w'abami atigeze agamburura uko byamera kose atigeze zahinduka uko biri kose ari umwami wawe n'igitare cyawe kandi ngo aruta ibihe niko uyu muririmbyi twumvise yatubwiye ngo yabanjirije ibihe niko n'ijambo ry'Imana rivuga mu ijambo ry'Imana mwitangiriro aramini muri Yohana igice cya mbere havuga ngo mbere na mbere hariho jambo kandi jambo uwo nguwo niwe Kristo yigize umuntu ubwo yarariho akaba ariho kandi akaba azahoraho nagira ngo nkubwire ngo ugire ibyiringiro bishya wongere gusubukuraho wari warahagarariye wongere gukomeza urugendo n'umunezero mwinshi kubera ko ibyiringiro by'abera ntabwo biteye mu isi aho dukura gutoha no guhemburwa ntabwo ari mu masoko y'iyi si tugenderaho ahubwo ni mu bwami bw'umwami w'abami ni mu mbaraga z'umwuka wera ni ku mbaraga z'umwami Yesu kubera ko ijambo ry'Imana ritubwira ko dushobozwa byose na Kristo duha imbaraga amina Haleluya mbona Yesu yongera kuvuga yeruye asa n'utangaza itangazo ariko binyuze mu buhanuzi bwa Yesaya muri Yesaya ibice 61 avuga amagambo akomeye murongo wa mbere n'uwa kabiri niyo ngingo ya kabiri yazanye Kristo iya mbere ni ugucungura no gukuraho icyaha indi ngingo ya kabiri amaze guhuza abantu n'Imana ngo yaje kugira ngo reka dusome ijambo ry'Imana Yesaya 61 murongo wa mbere n'uwa kabiri haravuga ngo umwuka w'Imana mwami Imana ari kuri kuko Uwiteka yansize amavuta ngo mbwirize abagwaneza ubutumwa bwiza yantumye kuvuga kuvura abafite imvune mu mitima no kumenyesha imbohe ko zibohowe no gukingurira abari mu nzu y'imbohe kandi yantumye no kumenyesha abantu umwaka w'imbabazi z'Uwiteka n'umunsi Imana yacu izahoreramo inzigo no guhora ababi bose Yesu nahimbazwe cyane ndetse ngo no guhoza Yesu nahabwe icyubahiro Kristo hano yarihamirije ngo afashe umuzingo w'igitabo ntibyamutera ubwo bahagaze mu isinagogi aravuga ngo umwuka w'Uwiteka Imana ari kuri jyewe ngo kandi yansigiye kugira ngo mbohore imbohe nzikureho iminyururu mbashe kumena inzugi z'uburoko zifungiraniwemo ngo kandi mbashe gukiza n'ibikomere biri imbere y'imitima yabo ngo mbashe gukiza ibyo ngibyo byamaze gusa n'ibita kiriho byamaze gushirirwa hiherezo kandi ngo ntibyarekeraho ngo mbashe no gutangariza abarira yuko umwaka w'imbabazi z'Imana wamaze gusohora haleluya Yesu nahimbazwe cyane ijambo ry'Imana ritubwira ko umunsi umwe imbere y'Imana mu by'ukuri imibare y'Imana itandukanye n'iy'abantu ngo umeze nk'imyaka 1000 ngo kandi n'imyaka 1000 ku Mana yibara nk'umunsi umwe uyu mwaka hano Kristo yavugaga mwibuke yuko yaratarana yaragitangira misiyo ye ariko mu by'ukuri arafite gusigwa muri we afite ubuntu yatanze Kristo bwo kubasha kubohora imbohe izina rye rirakomeye izina rya Yesu riratangaje ricagagura ingo y'iz'umwanzi rivunagura iminyururu ya Satani ribasha kugwa gitumo Satani n'imigambi ye abera bakabasha
gutsindishirizwa no guhagarara badakozwe n'isoni. Nagira ngo nkubwire ngo indi ngingo ya kabiri yazanye Kristo igatuma yemera kumanikwa ku musaraba w'isoni, igatuma yemera gupfa atariho icyaha, agapfa yuzuye ibyaha yabyambaye kugira ngo acungure umwana w'umuntu. Ni ukugira ngo imbohe zibohorwe, haleluya. Ni ukugira ngo abafite imvune mu mitima zikire, ngo kandi ngo n'abafite ibyo bikomere abashe kubyomora, abikize, abivure, ngo kandi ngo n'abarira bose abatangarize ko igihe cyo guhanagurwa amarira no guhozwa gisohoye. Amina, haleluya. Niba hari umuntu wizeye ijambo ry'Imana, n'ukuri nagira ngo nkubwire ngo icyazanye Kristo kiracyakomeje, umugambi we ntabwo yawuhinduye, nta nubwo ateganya kwivuguruza, aracyawukora ku manywa na ninjoro. Niba wizeye ibyo ngibyo, shaka aho uherereye mu mwanya wawe muri iri jambo ry'Imana. Ese uracyari mu bubata bwa Satani? Kristo yaraje kugira ngo agukize ibyaha n'ibicumuro, yaraje kugira ngo akubohore iyo ngo y'ibyaha, yaraje kugira ngo akuhindure umwana w'Imana isumba byose, ndetse umuraganwa na Kristo, umuraganwa nawe mu bwami bw'Imana. Kandi ngo n'umwizera by'ukuri wamaze rwose kwandikirwa kuba umwana w'Imana isumba byose. Ikindi cya kabiri, ngo Kristo yazanywe no kugira ngo agutangarize ko igihe cyo kubohoka kwawe kugeze, akubwire ko umwanzi atagikufiteho ubushobozi ku buryo akuboha uko ashatse, amaboko n'amaguru yashaka akabuhakanya, umugongo n'umutwe. Oya, nagira ngo nkubwire ngo aho wumva ububohe bwose, aho wumva kuremererwa hose, aho wumva ububata bwa Satani hose, hamagara Yesu Kristo w'i Nazareti. Ni wowe yapfiriye, ntabwo uri inyongezo mu bwami bw'Imana, uri umwana w'Imana isumba byose. Niba wizera ibyo, hagarara mu butware n'ubushobozi bw'ijambo ry'Imana, utangire kwatura ibyiringiro byawe, utangire kwatura ko Kristo yagupfiriye Golgota ku musaraba agamije kugucungura, kandi atabikoze gusa ngo birekere aho ngaho, ahubwo ngo no gutangariza abantu yuko amarira barize igihe cyo guhanagurwa gisohoye. Kandi ntibirekere aho ngaho, ahubwo ngo icyatumye Kristo nanone yitanga ngo ni ukugira ngo mu by'ukuri gusigwa kuri we, haleluya, Imana nihabwe icyubahiro, kubashe no kuzana gucungurwa, kubashe kubwira abantu yuko umwaka umwami Imana yagiriyemo ubuntu. Iki ntabwo ari igihe cy'Imana guhora inzigo mwene Data, iki ntabwo ari igihe cy'Imana guhagurukira kurimbura, hoya, ahubwo kubayiringiye by'ukuri ni igihe cyo gutabarwa, ni igihe cyo kuboneramo imbabazi, ni igihe cyo guhabwa ubuntu bubasha gutwikira gukiranirwa kose, ni igihe cyo guhozwa amarira, ni igihe cyo gufatwa amaboko igihe wumva atentebutse, ni igihe cyo gutakira umwami wawe ukamubwira ngo mfite igikomere mu mutima, maranye imyaka myinshi kuva namenye ubwenge, kubera ko ngo yaje kugira ngo abo ngabo bafite ibisebe mu mutima abashe no kubyomora, haleluya. Nagira ngo nkubwire ngo isaha ni isaha yawe. Niba wiringira by'ukuri Kristo wanesheje urupfu n'ikuzimu, Kristo wabashije gusohoka mu mva nta muntu n'umwe uje kumukingurira, Kristo wabashije kuzuka mu bapfuye kandi akaba ari muzima yicaye iburyo bw'Imana, ubwo yatsinze akaba yambaye ikamba ryo kunesha, yaragutsindishirize, haleluya. Kubera ko amanitse ku musaraba yaravuze ngo byose birarangiye, kandi ngo yaramaze kwireherezaho amahanga yose. Nagira ngo nkubwire ngo ibyawe Yesu yarabirangije, ibyawe Kristo yarabyishyuriye, nta mwenda ugifite, Satani ntakikubanja, Satani ntakikwishyuza, haleluya, Imana nishimwe cyane. Niba hari n'umwenda gukomangira ukubwira ku manywa na ninjoro, shira amanga nk'umwana w'Imana isumba byose, umubwire ngo umucunguzi wanjye rega burya yarishyuye, umubwire ngo Kristo yamaze gutambirira byose, Imana nishimwe cyane, haleluya. Umubwire ngo ubuntu bw'umwami Imana bwasohoyeho, umwibutse ko nta makuru afite afatika yuko mu bo Kristo yagendereye nawe urimo, yuko abo yameneye amaraso akaba ku igiciro, uri ku isonga kubera yuko uri umwana w'Imana isumba byose. Amina, haleluya. Nagira ngo mvugane n'umuntu urwaye urembye, wumva wamaze gushyira iherezo ku buzima bwawe, wumva wowe utegereje umunsi wa nyuma, ni ukuri niwizera umwami Imana kuri aya masaha urabona agakiza gaturuka ku Uwiteka, kubera ko Imana iracyari mu murimo, Uwiteka nyiringabo aracyakora ibikomeye, ukuboko kwe ntikwaheze ngo ananirwe gukora, amatwi ye ntabwo yapfuye ngo ananirwe kumva, ahubwo ijambo ry'Imana iratubwira ngo hari aho ushobora gusenga nabi, haleluya, amina. Niba ari ugusenga kutagukoreye, hindura isengesho, ihanira umwami Imana, reka kandi uzibukire ibyo umazemo igihuzi bidatunganye, aho wumva ibirenge byawe byatambamiye, bwira Kristo ngo mwami wanjye ndihanye kandi ndahindukiye, ndashaka kubona ineza yawe. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro.
Itingo ya gatatu nshaka ko tuganiraho nabwirijwe n'umwuka w'Imana kandi ndi bunasorezeho iravuga ngo Kristo yaraje kugira ngo abashe gutunganya itorero nk'umugeni kandi azaryishyire ritariho ikizinga n'umunkanyari. Nagira ngo nkubwire ngo Yesu ntabwo yaje gusa kugira ngo ubashe kwakira agakiza uburaho muri uyo mudi yo kuvuga ngo kende umwana w'Imana birangiriye aho ngaho. Oya, ntabwo urugendo araho rwasubikiwe. Ntabwo Yesu yakubwiye ngo parike kuri iyo posta cyangwa se kuri icyo cyapa, ahubwo nyuma yo gucungurwa yaguhaye n'ubuntu ubutunzi buhishe muri we bwo kubasha kubohoka, bwo kugira imbaraga kuri Satani n'abadayimoni binyuze mu ijambo ryo mu izina rye rikomeye ribasha gucagagura ingoyi. Ntabwo byarekeye aho ngaho, Kristo akagira inshingano zo kubasha kwivanga no mu bibazo by'abantu b'Imana kugira ngo abihindure ibyiza, kugira ngo abihindure ibyera biheshe Data icyubahiro. Niko ijambo ry'Imana rivuga ngo regeze ibyo nibwira kubagirira na amahoro si bibi kugira ngo mbaremo umutima w'ibyo muzabona hanyuma. Bivuze ko nyuma y'ibyo bihe hari ibindi bihe umwami w'abami arimo gutegura. Ibyo bihe nibyo shaka gutindaho cyane. Imana nihabwe icyubahiro. Hambere hashize umuntu yigeze avuga arimo kumva umuntu ubwiriza ku kugaruka kwa Yesu arangira avuga ariko mu gihe twakirijwe ngo bavugaga yuko Yesu aje ngo kumva kwa Jako kanya ngo indirimbo zikavuga ngo ngaho umwami araje nimumusanganire ngo ariko ubu ngubu ngo ngejeje imyaka 40 niba ari n'umunani sinibuka neza iyo yavugaga ngo ariko Yesu ngo bavuze ko ataraza. Nagira ngo nkubwire nshuti muvandimwe, niba ufite iyo myumvire, nagira ngo nkubwire ngo kuza kwa Yesu kubaho buri munsi, buri gitondo, buri saha na buri segonda, guhera uvutse kugeza kuri iyo myaka ugejeje, n'abantu bangahe bamaze gushyirirwa hiherezo, n'abantu bangahe bamaze gushyirwa mu bituro batakibukwa, n'abantu bangahe bamaze kugera hacecekerwa. Ese ubutumwa bwiza butavugwa ni ukuvuga ko icyo gihe abantu bari kuba batiteguye ubwami bwa Data bwari kuba burimo gutakaza umuntu Imana yakunze. Rero nta kibazo kuba Imana yaraguhaye kurama kuko ngutegereze Kristo haraho uzamurebesha amaso yawe. Ibyo ntago bikwiriye kukugusha, ahubwo ukwiriye kwitegura umunsi ku munsi, ukwiriye gutunganya ibyawe uko bukeye n'uko bwije, ukwiriye gusenga Imana nk'umusuhuke ndetse uri bwimurwe mu gitondo, kubera ko ibyo uzi n'iby'uyu munsi, ibya nimugoroba ntuzi uko biri bugende, ibyejo hazaza ntabwo urabi sobanukirwa. Satani ntakagufatire muri ubwo buriganya buvuga ngo Yesu bavuga ntazaza. Umwami Yesu azaza, umukwe ari bugufi, ntabwo azatinda kandi ntagihataza, kuko impanda z'abantu zivuga buri munsi. Iyo umuntu yavuye mu mubiri ntabwo agifite amahirwe yo kwihana no gukora imirimo myiza. Niyo mpamvu torero ry'Imana dukwiriye guhora dutunganywa, dukwiriye guhora duharanira gukiranuka, dukwiriye guhora twicisha bugufi imbere y'intebe y'Umwami Imana, dukwiriye guhora duhamagara umwuka wera ushoboza itorero, ushoboza abera twahawe nk'umufasha kugira ngo tubashishe guhagarara tutariho urubanza kuri icyo gitare gikomeye ari cyo Kristo, tutariho umugayo n'inenge n'umunkanyari kugira ngo ubwami bwa Data buganze. Haleluya, Imana nihabwe icyubahiro, Yesu nahimbazwe cyane. Nagira ngo nkubwire ngo niba uri no mu bihe byo kurira ukaba utarabona ukuboko kwa Kristo kuguhanagura amarira, nagira ngo nkubwire ngo ibyo si ibyawe kumenya. Igihe kimwe Yesu ateranye n'intumwa ze zaramubajije ziramubwira atari kumwigisha, uburi ngubu urimo uratubwira yuko ugiye no kudusiga, ariko se none ho iki nicyo gihe Mesiya twabwiwe azaza kugira ngo agirire imbabazi Yerusalemu? Ngo Yesu arabasubiza ngo ibyo ngibyo si ibyanyu kumenya, ngo ibyo ngibyo bizwi na Data, ngo ndetse n'umwana w'umuntu ntabwo arabishura. Amin, haleluya. Igihe cyo guhishurwa cya Kristo kirahari kandi kirasohora bidatinze. Nagira ngo nkubwire ngo sinzi umuntu turimo kuvugana aka kanya, nagira ngo nkubwire ngo utunganye ibyawe, nagira ngo nkubwire ngo usubire mu nzira zawe, nagira ngo nkubwire ngo wisuzume mu mutima wawe, ushakira Imana igihe urekeraho kurangara kubera ko umwami wagukoye igiciro. Nagira ngo nkubwire ngo azakugororera iby'igiciro, kandi nunarangara ntubyiteho nabwo uzahanwa ibihano bikomeye. Abantu benshi banze kumva ukuri kw'ijambo ry'Imana. Ntabwo ndi hano kukubwira ngo akira igitangaza, kubera ko niwakira umwami w'ibitangaza utanga ibitangaza byose mukabana amahoro, ibitangaza bizaza bigushakisha, ntabwo ari wowe uzavunika ushaka ibitangaza. Amina, haleluya. Basha gushaka
gushaka ubwami bw'Imana, basha kubana na Kristo muzima, mubane neza mu mahoro, umushakira umwanya, umwubahisha ibihe byawe, umwubahisha ibikorwa byawe, umwubahisha umutima wawe, umwubahisha amagambo yawe, umwubahisha intekerezo zawe, umwubahisha ibyo wibwira, kubera ko arebera hose icyarimwe, ndetse n'umutima awureba neza witegereje, ariho abantu batabasha kubona. Haleluya. Imana nihimbazwe cyane. Muri iki gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa, ibice 17, umurongo wa 31 n'umurongo wa 32, dusoma ijambo ry'Imana. Kuko yashyizeho umunsi wo guciraho urubanza rw'ukuri rw'abari mu isi bose, izarucisha umuntu yatoranije kandi ibyo yabihamirije abantu bose ubwo yamuzuye. Amina. Haleluya. 32. Bumvise ibyo kuzuka, bamwe barinegura bati, abandi bati uzabitubwira ubundi. Iki gihe ni Pawulo wari urimo kuvugana n'aba bantu, arangije ngo arababwira aterega, hari umuntu wazutse, niwe Imana yacishije urubanza, kandi yarategetse ngo izace urubanza rw'abariho na ndetse n'abamaze gusinzira. Uhereye ku mirongo yo hejuru birabisobanura neza, nuko nanze gutinda kubwa igihe. Arangije ngo Pawulo akomeza kubibatekerereza ngo barabyumva babyitaho, byo kuzuka bisa n'ibibateye ubwoba, nako ibyo guca urubanza ku munsi w'imperuka, ngo kubera ko yatunganije umuntu, ngo kandi uwo muntu uzaca urubanza rukwiriye n'uwazutse mu bapfuye. Yavugaga Kristo nubwo atabyeruye. Noneho ngo ageze ku gace ko kuvuga ko Yesu yazutse ari muzima, ngo batangira kwitotomba mu mitima yabo, ngo basubiranamo, ngo ariko si ngo yuwe, ngo uvuga ibyo wazutse, ubwo ngubwo se niba yaranazutse aramaze, ariko burya yaranapfuye, n'ubuse ko yapfuye. Abantu rero bakunda gutinda ku bintu bitagira umumaro, ibibi nibyo baha agaciro kuruta ibyiza. Ariko ngo barangije ngo baramubwira ngo ubwo uzanye inkuru zo kuzuka kwa Yesu, reka twigendere, uzabitubwira ubutaha. Amina. Haleluya. Nta gihe mu isi munsi y'ijuru hatigeze habaho umwuka wa Satani wa Antikristo uhakana gukora kw'Imana, uhakana icyubahiro cya Kristo. Ariko nagira ngo mbabwire, torero ry'Imana, uko biri kose, Yesu wapfiriye itorero akabasha kuryunga n'Imana, akabasha kurikiza ibikomere, urushya akaruhukira muri we, ubabaye akabasha kurira agakira umubabaro, ubuze amahoro akamuhamagara akamubera amahoro yuzuye. Nagira ngo mbabwire ngo ntabwo bizagarukiraho ngaho, ahubwo umwana w'umuntu azahagarara ku bicu n'abamarayika be yuzuye ubwiza bwe, ari ku ifarashi y'icyubahiro cyinshi, aje gucira imanza bari mu isi. Ntabwo Yesu umugambi we byari uguca urubanza, ahubwo umugambi wamuzanye ni ugucungura. Kandi ntabwo yacunguye gusa ngo mission yigarukire aho ngaho, ahubwo abo yacunguye yakomeje no kubagirira neza, akomeje no kubatsindishiriza. Yarivugiye mu ijambo rye ngo nimugire icyo musaba Data mu izina ryanjye, ngo azagikorera kugira ngo izina rye ryubahirwe mu mwana we. Nagira ngo nkubwire ngo Yesu aracyakora. Niba ushonje, ushobora gusaba Kristo ibyo kurya akakugaburira. Niba ufite ubwambara busa, nagira ngo nkubwire ngo Yesu aracyambika n'uyu munsi. Iyambitse uburabyo bwo mu ishyamba kandi uburusha agaciro kenshi, iracyafite imbabazi n'umugambi ku buzima bwawe. Witentebuka, wijya kubishakishiriza muzi busamo, kubera yuko icyo gihe Satani arabakuriganije agushyire mu mugabane wo kuzacirwaho urubanza nawe, uzarimbukane nawe, ujugunywe Gehinomu. Kandi umwami w'abami yaragutsindishirije, kandi afite byose. Niko ijambo ry'Imana rivuga muri Matayo ngo mubanze mushake ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo, ibindi byose muzabyongererwa. Kubera ko aho ubwami bw'Imana buri, na byose biraza. Ubukene buribwiriza bukimuka, indwara zirahunga, agahinda n'amaganya bishakaho biherera, kubera ko Kristo ari umwami w'amahoro, ntabwo ashobora guturana nabyo. Nagira ngo mvugane n'umuntu wumva ari mu bihe by'umwuka, uri mu bihe byo gukakara, uri mu bihe byo kumagana. Nagira ngo nkubwire ngo umugambi wa Kristo ntabwo wigeze uhagarara, ahubwo ongera usabane n'umwami wawe, ongera uhamagara umwuka wera ari we mufasha itorero ryahawe, ongera umuhendahendura ahiherereye, ongera ugerageze kumukabakaba
n'ukuri ndakwizeza ntashidikanya yuko ari bwongere kuzibura ayo masoko yazibye, yuko ari bubashe guhanagura ayo marira ku maso yawe, yuko ari bubashe kugukiza igikomere cyo mu mutima, yuko ari bucagagura ingoyi za Satani ugufungiye mu buroko bw'ibibazo n'agahinda n'umubabaro bwo muri iyi si. Nagira ngo mbatangarize torero ry'Imana aho muri hose ku isi, umuntu wese ubasha kumvira radio, umwami Imana aracyakora kandi arakora ibikomeye, ndetse arakora ibikomeye cyane kubera ko isi irimo kugera ku musozo no gushirana no kwifuza kwayo. Keretse abadafite Kristo muri bo, abadafite umwuka wera w'Imana, nibo bazabireba nk'abasinziriye, bazabyumvisha amatwi ariko ntabwo bazabibona ku buryo bweruye. Mwibuke ko Kristo igihe yari muri misiyo y'ubutumwa bwiza hano ku isi, ngo yajyaga abwira abantu muri rusange abacira imigani, baje bamuhundagajeho bamwuzuyeho ku musozi bamubyiga gusa, ngo yarangize ngo akabacira imigani, ariko hagera mu mugoroba akitandukana nabo akabasezerera ngo akazamukana umusozi n'abigishwa be. Amina, haleluya. Nagira ngo mvuganwe n'abigishwa ba Kristo, nagira ngo mvugane n'itorero ry'Imana. Itorero ni umuntu ku giti cyawe, wowe uri urusengero rw'umwuka wera. Aharaho ntabwo ukinjira mu rusengero ngo uhuriremo na bene so benshi, ariko nagira ngo nkubwire ngo iyo si impamvu yo kugamburura, iyo rwo si urwitwazo rwo guhindura ngo ubashe kugurana ibyeri byanduye, iyo si impamvu ugomba kwitwaza ngo ubashe gutakaza ibya Kristo utangire kuyabuza bitagira umumaro. Oya, kubera ko Satani yazanywe no kwiba no kwica no kurimbura, Kristo wenyine niwe waje kugira ngo intama ze zibone ubugingo, ndetse zibone bwinshi, zibone kugendererwa, zibone guhindurirwa ibihe, amaso yabera abashe guhweza, kubera yuko niwe mucyo wenyine ubasha kumurika muri isi yuzuye umwijima. Amaso yawe akabona ibyo abantu batabona, umutima wawe ukakira ibyo abantu batumva. Rero nagira ngo nkutere inyota, ngushishikariza, nkubwira ngo mugeni wa Kristo, komeza kwitegura, irimbisha cyane, shakira umwami wawe igihe, ongera usubiremo neza, wongere gukenyera umujisho wawe, wongere gusuzuma umwambaro wawe, kubera ko ibyanduza biragwiriye mu isi, igomwa riragwiriye, ububi buragwiriye, ibitagenda neza byose byahanuwe birasohoye. Ntago byoroheye umukristo kuba ari uwera, ariko dushobozwa na Kristo uduha imbaraga. Kandi ijambo ry'Imana riravuga ngo ikimenyetso cyanditsweho, Uwiteka Imana yanditse urufatiro ashyiraho ikimenyetso ngo cyanditseho ngo Uwiteka azabe. Haleluya. Nagira ngo ntiwisushanye n'abantu bose, kubera ko uri umwana w'Imana isumba byose. Uwiteka arakuzi mu gahinda, Uwiteka arakuzi waburaye, Uwiteka arakuzi wambaye ubusa, Uwiteka arakuzi wirukanywe ku kazi, Uwiteka arakuzi ushomereye, Uwiteka arakuzi urwaye indwara iri koronike, Uwiteka arakuzi kandi n'umukiza wawe. Nagira ngo wiringire ibyo, hanyuma imbaraga y'isumba byose iraguhembura kugirire neza. Ngana ku musozo, nagira ngo nsoze mbibutsa ko ubwoko bw'Imana umugambi wazanye Kristo udateze kurekeraho ngaho, kugeza yishyiriye itorero yacunguye akabasha kuryakira nk'umukwe, kuko naryo ari umugeni we, akabasha kuriha ingororano. Nibwo bwonyine gusa azashyira iherezo ku mirimo ye, nibwo bwonyine gusa azarekeraho gukora mu isi, ahubwo agakora umurimo finali ubasha kurangiza byose. Amina, haleluya. Nagira ngo nsoreze ku gatekerezo gatoya. Uru rugendo turimo rujya mu ijuru narugereranya na siganwa ry'amagare. Iyo umuntu ari abantu basiganwa ku magare birukanka, baba bafite abafana benshi barimo kuvuza induru, hey, aramusize, uri yaramukase, reba uyu nguyu gare rirapfuye, uyu nguyu disi yagiyemo atabizi yituye hasi. Ariko nagira ngo nkubwire ngo nta muntu n'umusiganirwa kubona igikombe cyangwa se igihembo uhagarikwa n'abafana bari ku muhanda, cyangwa ngo nihagire uwikubita hasi avuge ngo ubwo yereka nanjye mbivemo ntagwa nkuko aguye. Oya, ahubwo kuko abatumbiriye ingororano yaruhiye yiteguye kumara igihe kirekire, arushaho gusiganwa cyane. Nagira ngo mbabwire torero ngo urugendo rujya mu ijuru ntabwo ari ibintu byo kugendera mu kivunge cy'abafana, ntabwo ari ibintu byo gufatana urunana, ahubwo turi mu masiganwa, turimo turarushanwa, turimo turirukanka dusatira ingororano Kristo yadufatiye. Nagira ngo nkubwire ngo ushakishe imbaraga y'umwuka wera waramuhawe,
umukabakabe wongere kumushakisha umutima wawe umuborogere umuririre umubwire ngo nta keza kari muri iyi si mu by'ukuri igihe nyimazemo ntabwo ndabona iruta icyubahiro cyawe mwami ndakwinginze ngo nzahure muri iki gihe nacyo kubera ko iki gihe tugezemo hazahagarara umuntu gusa ufite ikimenyetso cya Kristo ku gahanga ke hazahagarara umuntu gusa ushobora kwinjira hera h'Imana agasabana nayo mu bwiza bwayo nagira ngo ubwire ngo witakaze igihe impamvu wumva urushye cyane impamvu wumva unaniwe rwose nuko amarushanwa agiye kurangira umaze kuzenguruka imisozi myinshi ariko wicogora mwene data icyazanye Kristo kiracyakomeje yazanywe no gucungura izari zazimiye yazanywe no kumara imibabaro yabera yazanywe no kugira ngo azabishyire batariho ikizinga n'umunkanyari abashe kwimana nabo ku ntebe idahanguka kandi yazanywe no kugira ngo abari mu isi batubaha Imana bazacirweho iteka rihwanye n'imirimo bakoze nagira ngo ngukangurire ngusaba Imana uyinginge uyibwire ngo Mana mu gihe gisa nk'iki ndindi imbere y'amaso yawe urashaka ko mpagarara kuyihe nk'iki uri muramvugaho iki wirebera mu kivunge wirebera muri urwo rusaku wigendera muri ako kavuyo Uwiteka Imana ari kumwe nawe Imana uwera wa Isirayeli yiteguye kukugirira neza ari kugambirira neza nk'umurushanwa uzahabwa ingororano kandi nta muntu uhabwa ingororano atarushanijwe Imana ibahe umugisha reka dusenge data mu izina ryera rya Yesu Kristo risumba amahanga yose ngo ha icyubahiro ndagushimira kubwira ijambo rivuye ku ntebe yawe yera kuko niwe mugabura wenyine abandi twese turi abakozi rero ndaguhenda henze mwuka wera ushinzwe gukomeza ijambo ryawe no kurikoresha imirimo n'ibitangaza kukuboko kwawe gukomeye gufate kuri abo barwayi mu izina rya Yesu w'i Nazareti ndasengera uriya muntu wavunitse uri kibagabaga umukize mu izina rya Yesu Imana yateranirije amagufwa mu nda y'ababyeyi igakuramo umuntu muzima ntabwo wananirwa kunga igufwa ryavunitse ntabwo wananirwa gukiza indwara iyo ariyo yose mu izina rya Kristo w'i Nazareti abaguye bagasubira inyuma mwuka wera mufasha ukomeye bafatira amaboko kubahagurutsa mu izina rya Yesu ndatangaza ngo iri ni itangiriro ry'umunezero wabo n'ubuzima bushya muri Kristo Yesu wa mwuka w'icyaha na kamerewe n'ukongere kubashobora ukundi mu izina rya Yesu w'i Nazareti icyubahiro kibi cy'isumba amahanga ishimwe n'ikuzo bikugarukire nyiringabo Mana y'umurava urakoze ku bwa byose kandi kumvise gusenga kwacu mu izina ryera rya Yesu Kristo umwami n'umucunguzi wacu amen shalom shalom Imana ibahe umugisha. Thank you.